yarakoraga nda dufite ikibazo siranse baratkurije imeza nk'iyarukururana urakumva barangije ibi bintu nago tubishaka ibintu zishura n'umwana wakazishura n'undu uzaza kwishura iherezo ryabyo bitagira kwishura nago tubishaka ibintu niba dukorera ubuvugizi nago tubi na perezida bimugera nago ibintu tubishaka kuki mwahisemo kuza hano twahisemo kuza hano kuko ariho ahantu hagaragara kugira ngo n'abandi bose babirebe ariko ibintu nago tubishaka ntago tubishaka muyobozi urumva wararenganye ku buryo bungana iki nararenganye ku buryo burenganye mu buryo bishobora kuzishyura nkazishyura n'umwana akazishyura ako ariko akarengane ka mbere motari wemeza bite hari autorisation hari asiranse hari ipatante umusanzu tukigira ubu nta pantaro tugira kwambara n'abipantaro nambaye ubusanzu kuvuga ko nanze yuko kuba nagura ipantaro nzima kubera iki ni ukugira ngo ndebe ko nabona igihumbi ariko nishyure na asiranse nta pantaro nta rukweto reba inkweto nambaye nk'umuntu ukorera amafaranga ibi ntabwo ari byo agahinda kenshi rwose mudukorera ubuvugizi asiranse yaruriye uko ikibazo umugenzi uramubwira ati tugiye gucomeka mashini ati ngewe by'amashini ntabwo mbizi ntabwo nizi ati ngewe icyo cyuma cyawe ntabwo ngishaka wakemeza ukamutwara kubera ko wabuze amafaranga wo kugura isabune bagahita bakwandikira ibihumbi mirongo itatu utabikoreye ntabwo ibintu tubishaka rwose murakoze serumu barayifunze cyangwa bariho barayifunga ariko biturutse kuki ku mateka yenda gusa nayo hano ubuyobozi bwaberaho kwirirwa bwica abantu mu gitondo bukageza ku mugoroba perezida akifungirana aho yifungiranye ntawe uzi aho aba ntawe umuvugisha ayo barataba abantu bagapfa buri munsi bakirirwa bakurura imirambo ku sitiriti ibyo afurika isanzwe kuserumu abantu bashobora no kumva ko nakoze ishyano kuvuga ngo navuze ikindi gihugu kiri aho ngaho iyo nayo ngo ni diporomasi cyangwa ni politiki ntabwo niko bimeze kuko bidufite niho n'ingaruka twebwe nk'abanyarwanda ubuyobozi bukirwa bwica abantu imirambo itemba mu nzuzi abantu bari ku mihanda abana bato abagore warangiza ukajya kubihindura politiki y'inyabage mbese bavuga ko uwateye uburundi ibibazo nk'ibyo yaturutse hari undi muntu ugiye kubatera ibyo bibazo n'uwaba kwifuriza inabi ahera ku mafuti yawe muraho neza bavandimwe bene data dufatanyije kwizera mudusengere mushikamye ibintu birakomeye hano mu rwanda ni ikibazo nkubwire ngo ni ikibazo ejo bafashe umwana wa mukuru wanjye twabanaga twasenganaga yari ashatse vuba we n'umugabo we babahinguye bicaye mu nzu bari kurya ubwo abasirikare n'abapolisi baba baje bakubita inzugi bacagagura inzugi babasenyeye bakubise nuko barabazamura babajyana kwa muganga babateragura ibishinge umugabo bamukomerekeje mu mutwe nonaha mu masaha atatu na mirongo itanu n'irindwi bampamagaye bavuga ko mukuru wanjye nawe ngo bahondaguye birukanka abasirikare n'abapolisi ngo bagiye bamukubita yambaye ubusa buri uko yakavutse kandi ni umuntu umubyeyi w'umukecuru uko yakavutse noneho ngo ntiyari ari no kuva n'aho ari ahubwo ngo bari kumwikorera ku mutwe
ngo ni ingata ngo bavuga ngo bikoreye bagiye kujugunya agereyo yapfuye. Mana we mana nimudutabare mudusengere igihugu cyacu cy'u Rwanda. Satani yameze imirizo n'amahembe, Satani yasaze yasizoye u Rwanda rusohoremo ibyahanuwe nk'uko byavuze bavandimwe. Mujye ku mavi ubundi kandi ni ukwiyeza tugataha. Mugoroba mwiza, ijoro ryiza, mukomeze mugire gusenga kandi mugume ku mavi abera batahe. Kongeye kubasuhuza bakunzi ba Gisovu Kibuye na Gisovu Kibuye Kigali TV, mugire ibihe byiza. Ni John John ubasuhuza mifuriza kandi ishya n'ihirwe muri uyu mwaka turi gutangira, turi ku rugamba. Turi ku rugamba aho turi gutsinda agatsiko, aho turi kunyanyagirana agatsiko k'amabani, abo bavantara bakava amahanga bashaka kurya akarika n'akatarika. Bidatunguranye uyu munsi turahera ku nkuru y'abamotari bakoze igisa n'imyigaragambyo, nkuko bamwe bivuga abandi bati twakoze imyigaragambyo kugira ngo duharanire kubaho. Turarambiwe, dukeneye impinduka mu bidukorerwa. Ati ubu buyobozi ibiri kuba Perezida Paul Kagame ahari ntibyari gukunda, igihugu ntituzi ukiyoboye. Gusa ejo mu kiganiro cy'ejo nzababwira ninde uyoboye u Rwanda uyu munsi. Nzabaha izina ejo, nzabaha izina ku nshuro ya mbere, nzabaha izina ry'umugabo uyoboye igihugu cy'u Rwanda cyangwa se ibandi nkuru yashimuse ubutegetsi bw'abanyarwanda. Ngira ngo mwabonye abamotari ko bahagurutse kandi ko agatsiko katabashije kubabuza kwigaragambya, kubera ko kwigaragambya ni uburenganzira bwa buri muntu. Turabyemererwa kuvuga ibitagenda tugasaba n'ubuyobozi ngo buturenganure. Muri kano kanya kaniganirize bashuti bacu b'abamotari, ngiri nti muribuka umunsi babaga izo mashini, abagize amahirwe yo kudukurikira twarabaganirije, turababwira tuti nimufate icyumweru mwirebere, nimubyange cyangwa mufate icyumweru murebe, murebe ibizavamo, muzabona ko atari ku neza yanyu izo mashini zije. Ni kunyuguza agatsiko ngira ngo uyu munsi mwabyerekanye ko cya cyumweru twabahaye koko mwasobanukiwe ibiri kuba, ibiri kubabaho. Mwese muzi uko essence muyigura yo gushyira muri izo moto ¥200,000 asaga ku ilitiro. Uyu munsi hamwe na hamwe bashaka kubateranya n'abakiriya kandi biri mu nyungu zanyu banyarwanda mwebwe batuye umujyi wa Kigali, namwe mwaba motari mwe wo umujyi wa Kigali. Icyo agaciro karabanza gukora cya mbere ni ukubaryanisha, hakabaho babaza amafaranga makeya rwose ku bamotari kugira ngo babateranye n'abaturage. Abaturage rero nabo babandi bisonzeye, harimo abo benshi bizashimisha mu minsi ya mbere. Nimurangiza kwinjira muri sisiteme mutegereje kuyisenya mwayiyubakiye, ni uko mubona ibiciro barabizamuye, babizamure babizamure. Mwese ejo bundi gitondo muri kuzamuka za Nyabugogo muri kubira icyuya, kubera ko ntawe ugifite ubushobozi bwo kurira kuri ako kamoto, kandi nawe umumotari mukaba mwaramwinye ubushobozi bwo kuba yanegosiye igiciro ngo abagabanyirize. Nurira kuri moto ushaka ngo wishyure byibuze wari usanzwe wishyura, babafate mwembi babace amande n'ibintu yana babafunge. Byumvikane neza rero ko ni intambara mugomba kurwana mwembi abaturage namwe abamotari, kubera ko uzabihomberamo wa mbere ni umuturage. Kubera ko ejo bazahita bazamura ibiciro, barangije gucubya abamotari, abamotari bazasigara bafite za mashini. Ufite amafaranga azajya aza yurireho ajyeho, kuko hari abamotari bafite ibibazo bikeya bafite nka moto zabo, aho kugira ngo yicwe n'inzara azajya yemera rye ifaranga rimwe ku munsi ariko aribone. Ariko wowe umuturage utuye muri Kigali wowe uzakubitika, kubera ko igiciro kidikuba kabiri gatatu ni imashini zabo bikora baprogramye. Ayo mafaranga abamotari uyu munsi ari kubakuraho ayo ngayo bakabereka ko ari makeya, kugira ngo bamwe muri mwebwe babe bava mu mutego. Nimumara kwinjira kugwa mu mutego, dore ngo amafaranga barayazamura. Si ibyo mbabwiriza, murabibona ko byatangiye. Ayo mwatangiye mutanga uyu munsi, siyo mutanga buri munsi biriyongera. Ndagira ngo hari umwumvikane ko mwebwe n'abaturage banyu mutwara ko iyo mashini mugomba kuzihorera, izo mashini mugomba kuzireka, izo mashini mugomba kuzikura kuri moto zanyu. Nta n'umwe uzabyungukiramo muri kino gihugu. Ubu umuturage ni uku kuringushya, kandi murabizi entreprise itangiye gushya. Iyo igitangira ikora amabonisi nyine bakajya baha ibintu bihendutse kugira ngo babamenyereze kuza guhahiramo, uzasubira nyuma y'ukwezi iyo cyo uzatanga byikubye kabiri. Banyarwanda rero nimujenjeke, nimusinzire, nimugira ngo bamwe ngo muharire abangaba, kuko mwese muzabihomberamo. Hari mwebwe mwa motari mwe muzi icyo ku motari bivuze, muzi ingwani muhura nazo, amavuta y'imodoka, ibyuma by'imodoka by'izo moto iyo bipfuye, amavuta nako ya moto, ibyuma by'izo moto iyo bipfuye, abakanishi bo kuzikanika, ama PS murabizi kuyabona no kuyashyira muri izo moto, nayo mavuta y'1,000 ngaha ya essence. Ntihagire uhirahira ngo aterane bagenzi be ngo reka nshyiremo kuko afite moto nshya, ejo nizameneka icyuma kigusaba 100,000 mu gitondo imeneke ipine
n'uyu munsi ntimwarimworohewe ngira ngo ubuzima bubayeho murabuzi neza. Nanone nkagera aho ngaho mpa agatsiko ubutumwa, agatsiko abamotari abatagisi imana nyabo ntabwo ari abantu basanzwe. Umumotari ni umuntu wihora yiteguye guhangana, ariko uzi gutwara umuntu inyuma mu mugongo, uzi ko ashaka no guca ijosi kugira ngo atware iyo moto. Ni abantu bari sous tension, ni abantu bafite sharije nk'amashanyarazi, biba bishobora guturika isaha iyo ari yo yose. Mubitondere kuko ngira ngo kugeza uyu munsi nibwo babashije si ubwa mbere kandi ni ubwa kabiri kwerekana ibitagenda, kuko ni abantu bihebye. Noneho bigaterwa na pressure mubashyiraho n'uburyo kimubakanda. Niba turikana muzayifatisha amaboko yombi, banyarwanda b'umujyi wa Kigali by'umwihariko, nimwe nikubwira namwe uyu munsi, ntimutirane abamotari, mube bamwe. Agatsiko karirongera kumve, ahubwo nimubashyiraho pressure n'ibiciro mwagendaga uyu munsi biragabanuka. Abamotari bunguke n'imiryango yabo, namwe mwunguke ku biciro, kubera ko pressure yanyu irabakanda. Ndabikeye ngo mwari ibonye ku mabisi ubwo bazamuraga ibiciro mukavuga mutanahaguruka gusa bahita babihanantura. Abamotari mugeze ku 2026 mukuru uwo mwuga w'umumotari mu gihugu mu Rwanda mu mujyi wa Kigali by'umwihariko mugera ku 2026. Ntabwo muri ubusabusa, muri abantu benshi, ntawabakanga ntibishoboka. By'umwihariko ndabwira babandi bazaga kwirobera kubera ko agatsiko kababujije amajyo, icyo bakozeho cyose bakakishwanyaguza bakabibanyaga bakabigutwara. Hari abahoze batwara amamodoka uyu munsi birobera taxi moto, mukamugeze ku 2007. Ikintu cya mbere mugomba gukora ni ugukora uko mushoboye mugafasha bagenzi banyu bo bafite nka komforo, ntimutume baryama, mukabaprofita kugira ngo byibuze namwe ijwi ryanyu rizamuke hejuru, amategeko n'ibyo byose bashyiraho bihinduke ku bwanyu. Ni mwebwe 2007 iby'abamotari muroba mufite inyungu nyinshi kugira ngo muprofite bano bafite ibyangombwa n'impapuro babavuganire, noneho namwe babagarukire barabazi. Kubera ko niba babazi rero kandi ubuyobozi ntacyo bukora, iyi mibare n'imibare ya leta ndikubaha, niba babazi ko muhari muri 2007 bakaba nta kintu bakora kugira ngo babasayidire, namwe mugende ku murongo. Uyu munsi rero ni umunsi namwe kubabwira ko muhari koko, kuko kandi mwiteguye guharanira uburenganzira bwanyu kandi ko mukeneye ubufasha bwa leta. Ntabwo turi mu gihangana n'iki, hano turi kuvuga ibintu uko bigomba kugenda. Ikintu cya mbere w'abamotari, utwo tumashini mwese nkuko mwahagurutse uyu munsi ntayi mubwiye muzahaguruka mudufate mwagenda mukadusubiza icyarimwe kuri abo muhinde, cyangwa se icyarimwe mukadufata mukajyana hamwe mukadufata mukadukora isiteri mukayidutwika. Nimudutwika mwese ntabwo uvuyemo ngo bazabafunga. Ubwo igihugu ibaze nawe umujyi wa Kigali hatarimo moto ntibyakunda, reka izabumva rero. Ariko ariko mukoresha nuko mwabikoze uyu munsi muri abagabo, byibuze mweretse babandi bajya bagira ubwoba ngo ibi n'ibi niyo ngo kwigaragambya ngo kuvuga icyo umuntu atekereza. Urahisha icyo utekereza n'ubundi uri gupfa, urahisha icyo utekereza n'ubundi uri gupfa. Njyaho gupfa njunjamye, napfa ndi kwirwanaho, napfa ndi gutaka, yewe na mugenzi wanjye ku ruhande yabyumvaga ngo cyangwa akaza kuntabara. Iyo ni operasiyo turimo, kubera ko twahuza imbaraga zacu ngo ibintu bihinduke ku ineza y'abaturage, ku ineza yacu abanyarwanda. Ubutaha nimujya kwigaragambya nk'uko benshi mwatwandikiye nyine mwabitubwiye muti ubutaha batwitege ntituzava mu muhanda, noneho nta kikoze hazava ikintu kidasanzwe. Ubutaha muzahaguruka kuko mwabikoze, mugende mujye kuri minisiteri ishinzwe gutwara abantu n'ibintu, minisiteri se y'ubucuruzi, kuri minisiteri y'intebe, ku cyiciro cya minisiteri y'intebe, cyangwa kuri viraje urugwiro kujya kwibariza muzehe wanyu. Kuko abanyarwanda mwese muzi ko umuntu afataga icyemezo na benshi muri mwavugaga muti perezidansi ya repubulika n'ubundi ni isanzwe ikemura ibibazo nk'ibi mu gihugu, izi ni nzego zose ntizihari ntizikora. Ubwo rimwe mugomba kwigirayo, dore abadepite amaze imyaka ibiri batarinjira mu nteko ishinga amategeko, nkuko muri kubona ku mafoto nabahaye cyangwa mwabibonye mu makuru. Inteko ishinga amategeko uyu munsi yongiterana ku ikoranabuhanga, sena iterana ku ikoranabuhanga, nyamara ngo kubera covid, nyamara barangiza mwabonye byatangazo bya RBC rivuga ngo ibintu by'ibirori amasari n'iki n'amanama byateguwe ngo byemereye kwakira kugeza kuri 75% ngo gusa bipfa kumenyesha ubuyobozi ko ibyo bintu bizaba. Ni itangazo ryasohotse ku itariki ya 11/12/12 none se n'ibindi bintu byose byemerewe gukora mu gihugu, abadepite akaba bamaze imyaka ibiri batemerewe guhura ngo baganire ku bibazo by'igihugu ngo bari kudusushaho ngo iki? Ni uko nta buyobozi. Hari umugabo bita Karegeya Omar yavuze ijambo ryiza cyane narikunze, yagize ati ku byerekeranye na za covid ibyemezo kuva covid yaza, ati ibyemezo byose biva ku buyobozi bifatirwa muri cabinet, ati nirwo rwego rukora, ati noneho nta zindi nzego zikibaho, ati ubundi n'ibyemezo bifatiye muri presidence mu nama y'abaminisitiri, ubundi bica kwande kwa guverineri, guverineri akamenyesha abayobozi b'uturere,
abayobozi b'utakamisha abayobozi b'utugari n'imirenge gutyo bikaba ari igishene noneho bakanabasobanurira abayobozi abayobozi bo hasi ko bagomba gukurikiza amabwiriza ati no uyu munsi kuko ikintu cyose nta numero gikora itangazo rirasohoka by'umuhondo mwese mukayibonera rimwe ari uyoborwa n'uyobora ati none ugasanga ahubwo nyine akenshi kubera ko babundi nayo naboneye hamwe yenda afite ubushobozi bukeya mu myumvire agashaka gushaka kukumvisha ibyo kandi we nkurusha nyine kuko mwabyumviye hamwe agashaka kukwigira umuyobozi kandi bamwatumba ubushobozi babuha abanyarwanda bose kuko itangazo risohokera hariya ntibigica ahandi hantu iyo birangiye mu itangazo ngo ku rubuga rwa minisiteri y'intebe ubwo abantu bose mubibonera rimwe nta guverineri bikibaho nta muyobozi w'akarere kibaho mu miyoborere rekada ngaho aho igihugu kigeze niyo mpamvu mbabwira mwebwe abamotari rero ngo ubutaha ni kuzahaguruka kandi ubutaha nimuhaguruka ntimugomba gusubira iwanyu icyo mwahagurukiye gushaka kitashobotse uyu munsi mwatanze gasopo mwaberetse ibibazo bitagenda ubutaha rero muzazana n'ibisubizo nabashimira cyane hari ikintu mwakoze uyu munsi ikintu cyo gufungura umuntu bita Shyaka Gilbert agatsiko rero kazi ko ubwenge agatsiko nta bwenge mukigira muri injiji banyarwanda banyarwanda kandi mwabonye umuhungu bita Shyaka Gilbert mwabonye ku binyamakuru kuri televiziyo y'u Rwanda ku gihe n'ahandi n'ahandi batubwira ko Shyaka Gilbert ngo yagarutse ngo mu Rwanda ngo akagaruka nyine avuga ko nyine ngo yakoreshwaga ngo n'inzego z'iperereza z'abaganda ntibe bijyamo cyane ibyo ngibyo cyo navuga ni iki banyarwanda kubera abamotari bashyize presha ku gatsiko kashatse kugira ngo kagabanye kagabanye abantu benshi batumwanya zaka dushwanya muze katugaba kaduce n'ibice tuje ku byo abanyarwanda n'amotari bakoze ahubwo noneho tujye gushaka donc tuvugire kuri uriya muhungu Gilbert Shyaka donc ni nka ibyihebe ni nka monnaie d'échange bifata abantu bikaba ngo uyu turamutanga ni muduhe iki ngiki donc Shyaka Gilbert bamushyize ngaho kugira ngo duhuge twere kubona ibiri kuba mu gihugu twere kubona ibiri kuba mu mujyi wa Kigali ahubwo twese turangaye kuri Shyaka reka da abanyarwanda abanyarwanda kazi ibyo mu birenge igusa icyiza nyine abamotari babimenye nibo babohoje uriya muhungu Shyaka bamushyize ku karubanda batumye yibuze yongera kugaragara no kujya mu kinyoma cy'agatsiko kirusheho yamabuna arusheho kujya nyine hehe ku karubanda nuko bimeze ubwo ikindi navuga agatsiko mu gakindi cy'umweru nikaba katakuyeho iyo mashini katakuyeho ibyo bintu by'imisoro bidafutuze tagize gute muzi cyo mugomba gukora gusa izo mashini muzifatire hamwe mugende muzihe uwazibahaye cyangwa muzifate mugende muzishyira hamwe muzitwike mutahe mu rugo ejo mu gitondo mugoroke gukora mureye ko arurabahagarika nuko bigomba kugenda tugomba kwirwanaho niho bigeze muri iyi myigaragambyo y'abamotari hari ikintu nabonyemo kintera agahinda nagiye kubona mbona haje imodoka irimo abapolisi abaturage mbona bashatse kuba bashaka kubatura agahinda bababwira ati turarambiwe turababaye turabyamaganya haba kwishyuje ijambo turabyamaganye nkaho bari kubwira abapolisi ariko ndagira ngo mbabwire abapolisi nabo bari kuri pressure abapolisi nabo mu gihe cyarongera ngo uyu munsi inteko ishinga amategeko yateranye ku ikoranabuhanga ngo igezwe yiga ku mushinga ngo guhana abapolisi ngo bari kuva mu kazi ngo n'abandi icyo ni cyo bababwiye ngo bari kuva mu kazi bari gutoroka agakazi ntibashyizeho ko doke ni ikintu cy'itera ngo bari gushaka gushyira ku bapolisi ngo kudakora ibyo bagusabye gukora kuko agatsiko kari kwitegura ibintu bigiye kuba ibintu kuko karabona ko byanga byakunda abaturage barahaguruka niba haguruka rero polisi idafite amategeko ayiremereye nk'ibuye ishobora korohera abaturage niyo mpamvu bazanye ngira mwabyibushye mu makuru yo kuri televiziyo yo kuri uyu mugoroba bavuga ko ngo bizi itegeko ngo umushinga nyine wo gushyiraho itegeko ribahana ngo abaturage igipolisi ntibashyireho ariko mwebwe ngo babibabwire ko ari ukugira ngo babwire ubwo umupolisi utazajya ukora ibyo bamusabye wazaba nyine yisinyiye nk'igihano cyo gupfa niko nabyita muzi yama yandahira FPR ngo nzabambwe nk'abandi babisha bose donc nicyo kintu iryo teko ryaje kubera ko abapolisi benshi mu cyumba cy'ikintu kubera ko abapolisi benshi bari kuva muri ibyo bintu badashaka kwiyanduza none abenshi hari abajya kuri 400 n'ingenzi twabwiwe mu mibare ku muntu wabitubwiye yatubwira ati hari abapolisi basaga 400 banze nyine kujya muri izo operasiyo ubu bakaba nyine baratorotse igipolisi noneho iyi akaba ari presha nyinshi ku gatsiko ukuntu gashobora kubasha guhagarara mu baturage noneho na polisi iri gukora ibyo yishakiye iri kukavaho ariko se gatsiko none se bizashiduka na mubwanyu mwikanze mutazi ko muri kwikanda gusa ibi ni ibiki mwatekereje neza mwabonye ko ibintu byananiranye byabayobeye mugakora neza mukagenda ejo minisitiri nabumvishije ikiganiro cya minisitiri uriya ngo mushyashya w'ubumwe n'ubwiyunge ni iki ariko uba nyine gukuna ambasaderi kubabwira ngo ayo mategeko mushyiraho ngo yo kubuza gusukubuza abandi bantu ngo bo muri opposition kuba bajya muri politique akaba ari ikintu cyo kubabroka icyo nababwira atavuze hariya ku makuru yatugezeho nuko abo banyamahanga ba ambasaderi ntabwo bahagurutse gutya umwe ngaze gutya kuko icyo bose bazi igihe kimwe oya
ahubwo misiyo yabo ambasaderi ya delegasiyo diplomatike yaje kugira agatsiko ngo kagomba gukora demokrasi, kagomba kurekura ubutegetsi ngo bukajya mu maboko y'abaturage, abaturage bagashyiraho ubuyobozi. Ibyo ngibyo by'umuntu wese uje muri opposition, uvuze ko ari muri opposition, ingengabitekerezo, gupfobya genocide, ngo icyo ni icyaha mwashyira ku muntu uwo ari we wese, kuko umupolisiye wo mu Rwanda byanga bikunda kamwe muri utwo tuntu agomba kugakora, kukavugaho mwabuje abantu kuri genocide, mubuza abantu kandi mwebwe mukabikoresha kujya mu bakande, ariko abandi mukabakanda kutabikoresha no kumva ko iyo ari page itabareba, ati n'ibindi n'ibindi. Mugomba kurekura abantu bagakora politike. Iyo niyo pressure iri ku gatsiko, ari niyo makuru yangezeho ejo ku itariki 12 yuko ahubwo agatsiko bari kukabwira ngo kurekura ubutegetsi. Ariko tebanyarwanda turi mu ntsinzi, turi mu ntsinzi. Gusa nubwo cyakigaho cyabivuze ntabwo yabishe cyane, yarandaye yaragivuga ati ati amategeko muri gushyiraho mutora buri munsi n'icyati nayo gukandamiza, gukandamiza abatavuga rumwe n'ubutegetsi, ati mubashyiraho ingengabitekerezo ya genocide n'ibiki n'ibiki. Ariko mu by'ukuri barabivuze, ariko n'icyo babasabye ni ukuva ngo kuri kutwo tuntu ngo urubuga rwa politiki mu Rwanda rukafungurwa, hakaba amatora ngo aciye mu mucyo n'ibindi n'ibindi. Ni byinshi, nzabibazana mu yindi nkuru, kuko harimo n'ibintu by'amatimonyaje n'ibintu by'amadokima. Igihe mbonyemo ibitashyira mu kaga wabiduhaye, tuzayibagezaho nk'ibisanzwe kuri Gisovu. Ibi byose birahari rero turi mu ntsinzi, ariko tutagize icyo dukora ngo tube abana bamotari, tube abana banzige, ntago iyo nyine iyo ntsinzi yagerwaho. Habyarimana abazungu bamushyizeho pressure nyuma yo gufungura urubuga politike, hajya amashyaka menshi. Ni naho kubera ko opposition FPR yari ifite ingufu igacengera ijya mu mashyaka ajya no hino, niko byayihaye amahirwe yo gutsinda urugamba. Aricyo baza kuvuga ngo bafungure urubuga rwa politiki, FPR ikakomeza ikiryamye ikajya kwinywera amata gusa, ntabwo ari gupfa ku butegetsi. Kubera ko ibyo byavugiwe mu Rwanda babwira Habyarimana, babwiye ba Mungutu, babibwira bariya bo muri za Brazzaville, muri za Guine, babibwira uriya muri Chad n'ahandi na Cameroon, abo bose baracyari ku butegetsi, amashyaka baracyari ku butegetsi. Kubera iki? Opposition yaho yari isinziriye imeze nk'iyo twari dufite mu Rwanda mu minsi ishize, ariko FPR yo yahise iprofita imitere yabivuze, ariko kuko yabivugiye mu nama bagashyiraho pressure kuri ba perezida bose. Habyarimana we rero kubera ko FPR yari ifite ingufu, ntahandi menshi amara afite uretse kuvuga ngo ndemeye ndiyo bwana ngayo nguko. Ubwo rero n'agatsiko ntabwo bigeze ku mugaragaro, ngira ngo amakuru murabona ko yiviriye muri leta, muri kwa minisitiri, ari kubyumva. Ejo nk'ibisanzwe nabasezeranije kuzababwira ninde uyobora u Rwanda. Sinamwita perezida kuko ntiyatowe, sinamwita perezida kuko ntiyarahiye, ni umushimusi wa Repubulika, ariko niwe uyoboye u Rwanda uyu munsi. Nzabaha izina rye ejo kuri Gisovu Kibiye na Gisovu Kibiye Kigali TV, turi ku rugamba. Bityo mwese murabasha kumva umwanzi dufite ninde, uko tugomba kumurwanya ni gute, afite ingufu ki, aherereye hehe mu buyobozi bw'u Rwanda mu by'ukuri, ni bande se bamuri inyuma? Ibyo ni mwebwe mwenyine mushobora kubibona dufatanyije nako, ariko nicyo ngomba kubaha ni izina ry'umuntu uyoboye u Rwanda. Murakoze kora sangiza aya makuru, sangiza inkuru, ubwira abamotari ngo mucane ku maso, ubwira abanyakigali ati mucane ku maso, Nyarugenge Kicukiro muterana abamotari, kuko nimwe muzabihomberamo bari bo bareshye agatsiko murakaza, babareshye babaryanishe babashwanyishe nabo bashoferi b'abamotari. Ariko nimujya kubara nyuma, hari abamotari nk'iyumi nk'ibi bashobora kuzasigara kuko bifite na moto zabo, ari amagura kindi abandi bose nahanyo kwirwanaho, nahanyo kwirwanaho. Icyo bashaka ni percentage, subiri kuki ngiyo entreprise bayishye bakoze cyo entreprise ko muri abamotari muri mu mwuga bigeze bakoresha inama ngo bababwire ngo tujye gukora ibi ngibi, bababaze niba amashyira hamwe yanyu mwikiza hamwe mutabasha gukora nk'iyo societe ngibi ari niyanyu, aho kugira ngo amafaranga y'igihugu bayajyane mu mahanga bayaha abanyamahanga. Haba iyo nama barabaganiriza cyangwa se babasaba byuze kugira n'imigabane kugira ngo muzarengerwe? Hari umugani mufite muri yego, ibyo bintu bigakorerwa bigaturwa ku mutwe. Oya, igihe cyarageze ngo tubyamagane. Bageze baza kubabaza bati bamutari dushaka gukora ibintu byangu bigende ku mucyo, dushaka iki kintu, mugomba kugomba gukorwa gutya na gutya na gutya, hari icyo mwabikoraho? Ese mwaparticipamo? Ese mwashyiramo abahagarariye bahagarariye inyungu zanyu muri icyo kintu? Muri administration cyo cya entreprise babasaba kuguramo imigabane, hari umumotari ufite umugabane muri icyo kintu? Ntawe ni ukwiba amafaranga yanyu ngo umuntu araje ukore umukorera wenyigaramiye akaga mugura, nako babatera ibyuma nijoro babaniga babiba babakubita munyagirwa, ntaho agatsiko kazahurira nabyo, ntaho iyo bandi bakorana nabo izahurira nabyo. Nyamara mwimuzi akaga kabariho, muzi akaga murimo buri munsi, muzi akababara mufite, agahinda mufite. Ntimugomba kureka ngo bikeho, ntimugomba kureka ngo wongere kubakandagira ku mutwe. Reba ayo masiyansi, reba ayo mapetroli yo mu modoka, ureba ibyo bintu ngo ayo mafaranga utanga ngo kugira gute na gute na gute, ayo yose uyateranye
ushyira imodoka umutaye igomba gupfa ushyira abana bawufite mu rugo ibyo ntibihagije bajye kunya no kunya kubakata ndi ayo nayo bari kubakata no gutangira nukubarishya kugira ngo abo baswa muri mwebwe babyemere babyinjiremo nyumara kubyinjiramo systeme yarangije kuba active izabirangiye bazajya bazamura amafaranga uko bishakiye uko bishakiye amanywa nijoro uko mutababuza kuzamura iyo amasiransi n'ibiki ariko mubishatse mwabikora umuhanda urahari nicyo umaze muzamuke nkuko inamangiye yavuze ati duhaguruke tujye gushaka uburenganzira bwacu viraje rubwira ko iri muhazi minisitiri w'intebe ahakorera ari muhazi minisitiri w'ibikorwa remezo w'ubucuruzi n'iki nimuzahakorera hari uwarusha umujyi wa kigali hari uwarushaka akababona agahinda mufite mwebwe mukora batwara ko bwagiye muri korona amafaranga yose mwakotije mushyira muri ibyo bigega ngo ni amakoperative hari n'icyiciro bigeze babagarurira ibyo ntibyaberetse ko ni ibisambo naho utwo tugabo n'utugore babereka ngo ni utuyobozi tw'amakoperative yanyu none se nyine uko mwabivuze hari akigeze kagaragara kari gusobanura nabwo ni bwa mariyoneti nta bushobozi bufite reka da ni ibikoresho by'agatsiko ibiraro byo kugira ngo babarye amafaranga yavuga iki ni mwebwe ubwanyu mwese mwishyize hamwe mugomba kuvuga nk'uko mwavuze uyu munsi polisi mbahise ihaguruka ngo nabo ngo bajye kuganira baraganira se mu misoro babaca polisi hari umusoro igenewe kubaca izo porosantaje babaca se polisi hari ishinzwe kumenya kubara amafaranga ishinzwe kumenya ibiciro n'iki ni minisiteri y'ubucuruzi cyangwa ni minisiteri yo gutwara abantu n'ibintu ibyo ntimugomba kubyemera bahagurutse intumwa zive muri minisiteri minisitiri azabarebe perezida yohereza intumwa ye kuko perezida we ntaboneka tuba ariko uri kuyobora igihugu uyu munsi niba yifuza ko yatsimatara ku butegetsi yohereza intumwa imuhagarariye sibyo aze muganire mumwereke agahinda kanyu mumwereke iyo byahereye naho bibageze uyu munsi nibirangira muzareka amahoro agataha bitabaye ibyo nabwo ntimuhitemo gupfa kuko uyu munsi wari wubaje utwo dufaranga ariko wakuraho mu giceri cyangahe ibyo byo ni amareshya mugeni murabizi neza ejo mu gitondo biraba ibindi barabaka andi barakuba kabiri ngira ngo ntimubone ntibatinda ntibatinye kubereka ko bashaka gukubana na gatatu na kane icyarimwe umunsi umwe kuzaba uri muri sisiteme zo uzabyanga uretse kuzabwa bugune umukicana mwabuze wo kwishyura ba nyiramamoto agatsiko k'abanyarwanda kabitayeho ni inyungu ni amafaranga aho bishakira bitabaye amafaranga afite icyo kintu kibatagishyize mu maboko yanyu karimwe mu kijera kibe cya antoropurize cyane kibafasha nyine n'ubundi gishingiye kuri amafaranga yanyu y'ubwishingane na banki zigifinanse zibafashe kugira ngo zigire garanti yuko muzajya noneho mwishyura ariko bibaturutsemo mwebwe na leta ikunguka amafaranga avuyemo agakoreshwa kubaka imihanda n'ibikorwa remezo kuki burya bahita babara mu mari bahita batwara mu mahanga batwara nta munyarwanda ubonye uko amafaranga asa icyo cya antoropurize bakibaye mu kijere ibiciro bigenda babireke gutyo kibitanya no mu bikora cyangwa se nibatakibaha mubifate ibyo bintu babahaye mubijugunye mubitwike mwese hamwe ntawe umugifite muri rusange ntacyo afite ntimubimbwa n'ibigwari ngo mushake kuduhisha ngo ugende abahubwo bazabishyira ku ruhande bakabihisha abo bazaba ari abanzi banyu muzahamagare polisi ibafate aho ugiye kubafunga ni kubyumva iyo antoropurize bayibahe mwebwe muyijere ni iby'abanyarwanda ni ibyanyu bizanabafasha mu mabanki muzabasha kujya mugura za moto byoroshye kuko azaba azi ko mufite imigabane muri antoropurize ifite amafaranga bityo bizatuma mutongera na mwiciro kugira ngo mudahamura abagenzi bityo abagenzi bagende ku mafaranga makeya namwe mugendere kuyo mwunguke mayo asabwa nyine yanyu ariko muzi ko umwaka nurangira cya antoropurize cyane kizaba twa dufaranga kikabahaho za porosantaje bikabafasha kubaka kugura twa moto dushyashya kugura ama piyesi mashyashya kugura ibikoresho by'ishuri ibikoresho byo mu rugo byanyu by'abana n'iki naho bihera ubuyobozi nyabuyobozi niko bwakagombye gutekereza ntabwo ari ugukora mu mifuka y'abaturage bujyana gukora mu mifuka ahantu hose bashaka gukora mu mifuka cyane rwose babakore mu mifuka batware barya akaribwa n'akataribwa ushaka kubaka igihugu mu gihe cya none koko uvuga ko iyo antoropurize yabuze abanyarwanda bayikora ngo byibuze namwe mugire n'imigabane ariko ntibabishaka bashaka ngo ajye ahita agenda ntimumenye iyo byarengeye bijye mu buhinde kwisha amaneno bari kugurisha ikintu cyose no kugira ngo mujye mukoramo bakorera mutarya muzashiduka n'ibifu byanyu babigurishije muzashiduka babigurishije ngo mutagira inzara mukabasaba niho bigeze ibyo tubireke abifuza kutwandikira no kutuganiriza ni akamenyetso ko guteranya 256 76 99 91 bapolisi ntimugire ngo ibintu bigiye kubakorerwa n'ibintu byoroshye bajye kubashyiraho shantaje bamugane bapora kibaho ayo mategeko ibyo bari kubatorera ngo byo kubakanda ubwo murabyemera pe biceho bigende abamotari bo bahagurutse ariko mwebwe ni ukubakinisha kontra y'urupfu kuki tutahava mu gipolisi igihe cyose ubishakiye kuki utahagarika akazi ukabimenyesha ubuyobozi uti kubera impamvu runaka zanjye personeli ndasezeye bashaka ngo bashyireho itegeko bababuroke babafungiremo noneho usanga bagira imashini zabo personeli mukomere umuntu wese mu gihugu ari gukoresha ubushakashatsi hari kampani yari ihaye abantu bafite amafaranga bose kuri miliyoni bagahita bazikora ibyo rero nibyo bigaragaza inkingi z'ubuyobozi ko umuntu umwe ntabwo aza kurangiza amafaranga bigaragara ko nta buyobozi bafite icyo bishakira amafaranga barangiza bakajya amafaranga y'abandi barangiza bakaza kubona ubuyobozi bakabona amafaranga
Imagine, kubibintu byabaye tugaragaza karengane. Ariko muri ba perezida ari bo babonye kuvuga. Hari n'umwe wageze uva kuri radiyo. Ni ukurya amafaranga y'abamotari gusa. Abasekirite ni ukuza. Bagafata moto bakazishyira polisi. Kandi ngo ni abasekirite b'abamotari. Ahubwo bazabivuge. Niba ari abasekirite bafatanye na polisi. Kuza kucunga ibyacu. Ibi turabirambiwe. None twakoze imyigaragambyo ya mbere. Ariko iya kabiri bayitege hazavamo n'umuntu kuko ibi ngibi twabonye kubirebera batwirutse biko cyane dushira ubwoba none n'ibiceri tukazahangana ubu ngubu twabonye aho ibibazo byacu bizajya byumvikira urakoze kandi uhindure ijwi utambutse ubu butumwa abamotari bihangane bakenyeye ku mugozi ibi byaba tutabiteguye ariko imana w'umuntu yabigizemo uruhare imana rero iraturebera kandi izadushoboza idukize aba bantu bashyira ku buryo umunyarwanda bakamwabumva ibintu byose bakabimara ibi ngibi twaberetse hari agaciro hari igihe kindi niba badakuraho izi mubazi ntibatugabanyirize amafaranse ngo bayigabanye moto igura miliyoni imwe n'igice ikaba iri kwishyura asiranse nk'iya dini iguze dini baraje batubone babona umunyarwanda biramo urakoze urakarama usuhuriza abanyarwanda bari hanze n'abayigabanyije mu rwanda Gisovu ndabasuhuje muri aho murakomeye rwose turimo turabasaba tunababaza mwatubarije aba bantu barimo gufata abantu ababyeyi bacu ko niba badashaka kwikingiza nta serivisi bagiye kubasaba bakaba bababwiriye nabi hano Nyagatare rwose mu kagari ka Barija mu midugudu imwe n'imwe barimo baradutwarira ababyeyi ni ku ngufu ku mubyeyi nta serivisi yigeze ajya gusaba ngo yenda nibabona atarikingije bayimwime nibo bumva batarabishaka yenda bitewe n'uko barimo kubitekereza rwose barimo babaza iki abakecuru baba birukankanye ni ku gipfunsi ni ku ngufu rwose mwateye hejuru mukatubariza aba bantu bakabarekura babaza ko ngo batumye n'akarere turibaza abantu ko mbona ariko ku gipfunsi ibintu byari bavuga yuko ari ubushake bw'umuntu atabikora akagira serivisi yimwa serivisi bukaba nta muntu wazisabye kuko murumva abantu barimo gushaka iki rwose batwihoreye nimba aba bakecuru bumva batabishaka ko banyisaziye bakabaha amahoro twebwe ko twemeye kubikoresha rwose ni ngo dufashe mwumve ko ari ubuvugizi mwadukorera rwose ndakwinginze nimugire ikintu muvuga hano rwose Nyagatare abantu bashize Thank you.
kora kaya. Nunga dufite ikibazo. Silanse baratwurije imeze nk'iyarukururana. Urakumva barangije. Ibi bintu ntabwo tubishaka. Ibintu uzishyura n'umwana wakazishyura n'undi uzaza kwishyura. Iherezo ryabyo bitajya kwishyura. Ntabwo tubishaka ibintu. Niba dukorera ubuvugizi. Ntabwo tubi na perezida bimugera ntabwo ibintu tubishaka. Kuki mwahisemo kuza hano? Twahisemo kuza aha ngaha kuko ariho hantu hagaragara. Kugira ngo n'abandi bose babirebe. Ariko ibintu ntabwo tubishaka. Ntabwo tubishaka muyobozi. Urumva wararenganye ku buryo bungana iki? Nararenganye ku buryo burenganye mu buryo bishobora kuzishyura nkazishyura n'umwana akazishyura. Ako ni ko akarengane ka mbere. Motari wemeza bite? Hari autorisation, hari assurance, hari ipatante, umusanzu uko tukigira. Ubu nta panoro tugira wo kwambara. Reba ipanoro nambaye. Reba ipanoro nambaye. Ubu se ni ukuvuga ko nanze yuko kuba nagura ipanoro nzima. Kubera iki ni ukugira ngo ndebe ko nabona igihumbi ariko nishyure na assurance. Nta panoro, nta rukweto. Reba inkweto nambaye nk'umuntu ukorera amafaranga. Nk'umuntu ukorera amafaranga. Ibi ntabwo ari byo. Ibi ntabwo rwose ibi ntabwo ari byo. Uyu muzungu ntabwo turusha agahinda kenshi rwose mudukorera ubuvugizi asiranse yaruriye uko ikibazo umugenzi uramubwira ati tugiye gucomeka mashini ati ngewe by'amashini ntabwo mbizi ntabwo nizi ati ngewe icyo cyuma cyawe ntabwo ngishaka wakemeza ukamutwara kubera ko wabuze amafaranga yo kugura isabune bagahita bakwandikira ibihumbi mirongo itatu utabikore ntabwo ibintu tubishaka rwose murakoze murakoze ntabwo dushaka ntibayijyane mu bazima ntabwo ibintu bishaka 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 ibintu bishaka